Hari igitabo cyitwa A Million Dollar Habits cyanditswe n'umugabo witwa Brian Tracy. Ni igitabo kirimo amagambo akomeye cyane kuri buri wese wifuza gufungurira amaso y'ibitekerezo bye kubona iterambere by'umwihariko akiri muto. Muri icyo gitabo harimo ibintu byinshi by'ingenzi, ariko kuri uyu munsi nahisemo kubakorera impine ikubiyemo amakosa byibuze 10 akunze gukorwa n'abakiri bato hanyuma bakazayicuza bamaze kugera mu zabukuru. Niba ukiri urubyiruko cyangwa se ukiri muri ya myaka yo gukora, mbese muri wowe wumva ugifite akabaraga, iki kiganiro cyumve kugeza kirangiye, bizakugirira umumaro. Niba uri no mu zabukuru kandi nawe ukeneye kumva aya makosa kugira ngo uyahuze n'ubunararibonye bwawe, bityo ufate iya mbere mu gukebura abakiri bato hatejo batazicuza bageze mu myaka nk'iyo ngiyo urimo. Muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Niba utarakanda kuri subscribe kuri iyi channel yacu ya YouTube, wabikora nonaho ukibyibuka. Reka duhere ku ikosa rya mbere, ubwo ni amakosa akorwa n'abakiri bato bakazayicuza bageze mu zabukuru. Abajene benshi mu bwenge bwabo haba harimo gukora no gukorerwa ibikorwa bibaha umunezero, bikarenga kubanezeza ahubwo bikabagaragaza nk'abantu bahambaye muri sosiyete. Mu by'ukuri ntago babazi neza igikwiye gukorwa ngo ube umuntu uhambaye koko. Niyo mpamvu uzasanga benshi bibwira bati ndamutse nguza akamodoka kagezweho bose babona ko ndi igitangaza. Ndamutse ngiye ku mucanga nkarya ubuzima nk'ifotoza amafoto nga posting hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zanjye, ninde wansuzugura? Benshi mu bakiri bato mu bwenge bwabo haba harimo kugendana n'ibigezweho. Niba ari umwambaro wadutse akumva yawutunga, niba ari style nshyashya yaje mu mujyi akumva yajyana nayo. Ntabwo kugira ibyo byiyumviro ari cyo kibazo gikomeye. Igikomeye cyane ni uburemere bwo kubyifuza, hanini bishingiye ku kuba hari undi muntu wabibonanye. Icyo nicyo gikomeye. Uwo wabibonanye nubwo mushobora kuba mungana mu myaka, ariko ntago amateka yanyaramwe, ntago ubuzima yanyuzemo aribwo nawe wanyuzemo. Guta umutwe muri wowe ngo wasigaye nibyo bigutera guteshuka, ugataka guza ifaranga mu bidafite umumaro kubera ko wabonye abandi babishyikiriye. Brian Tracy agira inama abakiri bato kuri iyi ngingo. Ahavuga ati ikintu gikomeye ukwiye gutoza ubwonko bwawe ni uguhanga amaso aho ushobora gushora ifaranga ryawe rikabyara irindi, ndetse kandi ugakomeza gutekereza uburyo bwo kwizigamira. Mu by'ukuri ntacyo bitwaye gusirimuka ukambara neza ugatunga telefone nziza, ariko ntibikabe imbere y'uko utekereza icyo wakora ngo amafaranga ufite kubyarira andi. Ku myaka mike yawe urumva ntacyo bivuze kuba waba uri umukene ubu, kuko ufite icyizere ko byanze bikunze mu minsi iri imbere ushobora kuzabona imibereho. Ariko nuganira n'umuntu uri mu myaka nka 50-60 gutyo azakubwira igisobanuro n'uburibwe bitera kuba umukene ushaje. Niba ujya ukorera ikosa amaze kuvuga ukabukira umujene, humura uracyafite amahirwe yo kubihindura. Aho guhera ni mu mitekerereze yawe. Niba utiteguye kugira icyo ukora kuri iyo mitekerereze, nta kabuza igihe kizagera ubyicuze. Ikosa rya kabiri. Abantu bakiri bato benshi muri bo babibwira ko kwiga amashuri ukabona degree ngo bihagije kugira ngo umuntu abe yaba umukire. Brian Tracy ati naryo ni ikosa. Kwiga niko ko niyo soko yo kuba umukire, ariko hari abavuga yuko kwiga bitajya birangira. Burya rero aba bashaka kuvuga yuko na nyuma yo kuva mu nkutenye zigize ishuri, nyuma yo kuva imbere ya tableau noir ndetse no kuva muri dortoir, amasomo arakomeza. Ayo masomo akomeza nyuma yo kuva aho maze kuvuga, ntago ari amayigisa ahetse amayigreke, ntago ari intambara y'isi ya mbere n'iya kabiri, nta n'ubwo ari revolution française nk'uko twagiye tubyiga. Ahubwo ni ugutangira gukangukira kumenya ukuri k'ubuzima mu buryo bw'ukuri, ukamenya gutandukanya réalité ndetse na vérité. Aya magambo nabuze uko nyatandukanya mu Kinyarwanda kuko byose byitwa ukuri, ariko usesenguye usanga truth and reality cyangwa se la vérité et la réalité ni ibintu bibiri bitandukanye. Kimwe ni ukuri nyakuri, ikindi ni ukuri tubonesha amaso. Kimwe ni ukuri nyakuri, ikindi kikaba ukuri tubonesha amaso cyangwa se uko tubyemera bitewe n'impamvu. Niba ushaka gukomeza kwiga nyuma yo kuva ku ishuri, ufite amahitamo meza, kuko mu kwiga niho dukura ubumenyi. Mu kwiga niho tumenya ibishoboka n'ibidashoboka. Mu kwiga niho dukura imbaraga zo gutinyuka, maze tugakora ibyo benshi babona ko bitashoboka. Niba ufite uyu mugambi rero, tangira witoze gusoma inyandiko z'abahanga, utoze ugutwi kwawe kumva ibiganiro bihindura imitekerereze yawe.
wamanye n'ubwenge bwawe ko kugeza ushaje uzaba ugifite byinshi byo kwiga kuko kwiga bitajya birangira. Ikosa rya gatatu. Abakiri bato iyo bagerageje kugira icyo bakora abatari baki bacika intege vuba maze bakamanika amaboko. Rimwe na rimwe bagatangira akazi runaka nyuma y'igihe gito bakabona bitarimo kuza nk'uko babyifuza. Ako kazi rero kukavaho ku muntu ukiri muto bimworohera kubi. Ariko kandi ntago ari bibi kuva mu bitagenda ukagerageza ibindi, ahubwo ikosa rikomeye ni ukuva mu bitagenda ukajya kwicara. Mu buzima ni hasi hejuru, mbese ni gatebe gatoki. Ikosa rikomeye abakiri bato bakora ni ukujya mu bikorwa runaka ariko utazi impamvu ya kure itumye ubijyamo. Umuntu uzatera imbere akora ibyo akora afite inzozi yifuza kuzageraho. Iyo ufite inzozi ntago upfa gucika intege, kabone nubwo ibyo waba urimo gukora bitaba birimo kugenda, urakomeza ukagerageza mpaka. Iyo ufite inzozi kenshi uganira n'umutima ukakwibutsa yuko uko ibikorwa bikomera ari nako n'umusaruro bizatanga uzaba ukomeye. Iryo jwi rero rikagutiza umurindi wo gukomeza maze iherezo ukazabigeraho. Abakiri bato rero abenshi naho batsindirwa, kuko abenshi bafite ibikorwa bakora ariko bakabikora nta nzozi bafite. Turacyagaruka ku nyandiko twasomye mu gitabo cya Brian Tracy, gitabo cyitwa A Million Dollar Habits. Tugeze ku ikosa rya kane. Abakiri bato bakunda kumva amabwire ndetse bakizera ibyo babwirwa hafi ya byose. Umuntu ukiri muto aba afite ubwenge buvangavanzemo ibitekerezo byinshi, ariko hafi ya byose biba bimeze nk'ibihuhwe. Ndetse bimwe muri ibyo bitekerezo n'ibigerageje gukomera usanga bisa n'ibiteretse mu kirere cyuzuyemo ibihu, cyangwa se bikaba bimeze nk'ibiteretse mu cyumba kirimo urumuri ruvanze n'umwijima. Abakiri bato bagwa mu kigeragezo cyo kumva ko inama bagirwa n'abantu bakuze byanze bikunze arizo zifite ireme. Nyamara ubwenge n'ubushishozi ntaho bigomba guhurira n'imyaka. Ku mugani w'ababandi babivuga batebya bati, niba koko kuba mukuru bivuze kugira ubwenge n'ubujyanama, uguzambwira inama uzagirwa n'umusaza w'umujura cyangwa se umukecuru usaziye mu ngeso zigawa na benshi. Nubwo ukiri muto mu myaka ariko ubwenge bwawe bufite ubushobozi bwo gutembera mu isanzure ugasobanukirwa buri kimwe mu bihabera, icyo usabwa ni ukubwemerera gusa. Intekerezo yawe ya kure subconscious mind ifite ububasha buhambaye, icyo usabwa ni ukuyiha programu ukiri muto. Ibi kandi nibyo bizagutandukanya n'abo mungana mu myaka iri imbere, kuko uzaba ukora ibyo bo batabasha gukora. Ikosa rya gatanu. Mu makosa ya mbere haraho nigeze kuvuga ko abakiri bato badakunda gutekereza uko bashobora gushora amafaranga yabo kugira ngo abyara ndi. Iri kosa rya gatanu rero abakiri bato bakora, Brian Tracy avuga yuko n'ugerageje gushora amafaranga ye abenshi bayashora mu bikorwa batakoreye ubushakashatsi. Ugasanga usomye igitabo runaka wenda kiravuga ukuntu umuherwe runaka yakize nyuma yo gushora imari ye mu bwubatsi. Ako kanya ugafata udufaranga twawe ukadushora mu bwubatsi, nyamara nta makuru afatiye ko ufite ibikorwa ugiye gushoramo ayo mafaranga yawe. Ni byiza gufata umwanya ugakora ubushakashatsi ku bintu ushaka gushoramo imari yawe, ugatembera ukareba uko hirya no hino bikorwa, ugasoma ibitabo byinshi kuri icyo kintu, ndetse kandi ukaganira n'abagutanze muri uwo mwuga. Inama baguha ukazongera kuzo wasomye mu gihe runaka, bityo ugatangira ibintu byumva neza kandi uzi neza n'umwihariko ugiye kubizanamo. Iyo utabikoze gutyo rero uba wishora mu cyobo cyo kuzicuza mu minsi iri imbere. Ikosa rya gatandatu. Abakiri bato baba bashaka ko ibintu biba ku kanya. Niba ari amaraso ashyushye, niba ari ubunararibonye buke sinzi, ariko muri iki gitabo bavuga yuko abakiri bato iri kosa ribageramiye cyane. Batangira business bashaka yuko bunguka ejo mu gitondo, bitahita biza ku kanya bakabivamo. Bajya mu rukundo bashaka ko nyuma y'icyumweru kimwe igihugu cyose kimenye ko aribo bantu bakundana kurusha bigeze kubaho. Ejo cyangwa ejo bundi hazi bitagenda neza ku kanya bakabivamo. Mbese abakiri bato barihuta cyane. Hari uwigeze kunganiriza ukuntu yakundanye n'umukobwa w'imyaka 22 we yari afite imyaka 30. Nyuma y'ibyumweru bibiri bakundanye, uwo mukobwa yari atangiye kumubaza ati, mbese kutajya uvuga kuri gahunda z'ubukwe bimeze bite? Umuhungu atangira kumva bisa nk'aho ari pressure mu gihe gito bari batandukanye. Bombi babaye ibitambo by'imyaka barimo, yaba umukobwa yatekerezaga bingana n'imyaka ye, yaba n'umusore nawe byari uko. Uko gushaka ko ibintu biba ku kanya nibyo bitera benshi kutaramba mu byo barimo, haba mu kazi, mu rukundo ndetse n'ibindi.
Ibi kandi nibyo bitera benshi gufata imyanzuro batatekerejeho maze mu myaka yabiri imbere bakabaho babyicuza. Ikosa rya karindwi. Benshi mu bakiri bato ntago bagira umuco wo kuzigama amafaranga yabo. Raporo ya Banki y'Isi yo mu mwaka wa 2018 igaragaza ko mu bushakashatsi bwakozwe mu bantu 1,300 bari hagati y'imyaka 18 na 29, 69 muri bo batari barigeze bazigamiriza bukuru zabo na rimwe. Iki ni kimwe mu bibazo bihangayikishije leta z'ibihugu ku rubyiruko rw'ibyo bihugu. Ngiye kukubaza ikibazo ariko kuri kugisubiza uri butange ni wowe ukuzi mu mutima wawe. Mbese iyo urimo kumva radio cyangwa ureba televiziyo kuva umunyamakuru arimo aravuga ati leta y'u Rwanda yatangije gahunda y'ubwizigame bw'igihe kirekire gitwa ejo heza. Ese muri wowe ujya wumva nawe iyi gahunda ikureba cyangwa wumva hari abandi igenewe wowe utarimo? Mu gihe urimo kubitekerezaho reka nkwibutse ko ejo heza ari ubwizigame bw'igihe kirekire bukorwa ku bushake yafungurwa konti yo kuba umunyamuryango, ikaba igenewe buri muntu wese ufite kuva ku myaka 16 y'amavuko. Kuba umunyamuryango wa ejo heza ni ngombwa cyane kuko bigufasha kwizigamira by'igihe kirekire bityo ukazabasha kubona pansiyo mu gihe uzaba ugeze mu zabukuru. Ntangira iki kiganiro negeze kukubwira ko ukiri muto ushobora gukena ukumva ntacyo bitwaye kuko uba wibwira uti ndacyari muto ndetse n'ibyiza biri imbere. Ariko nuganira n'umusaza cyangwa umukecuru utakibasha gukora azakubwira ububi n'uburibwe bwo gukena ushaje. Muri iki gitabo cya Brian Tracy rero avuga ko abakiri bato hafi ya bose batajya bitabira gahunda nk'izi zo kuzigamira izabukuru zabo kandi ari ngombwa. Niba wumva ko ari ngombwa nawe rero shaka amakuru afatika kuri gahunda yo kwizigamira yiswe ejo heza, hanyuma utangire wizigamira uyu munsi bityo ejo hawe hazabe heza hatutazasaza usabiriza, utahabwa uko ubyifuza bikakuviramo kwanduranya maze ukazatabarukana umugayo. Reka turebe ku ikosa rya munani. Abakiri bato hafi ya bose bibwira ko urukundo ruhagije kugira ngo umuntu abashe kurambana n'uwo bakundana. Nibyo koko urukundo ni rwo rufunguzo ntakumirwa kugira ngo umubano w'abakundana ubashe kubaho koko. Ariko nubwo aruko biri rw'ubwarwo ntago rwihagije ngo ibyo bigerweho. Birashoboka cyane ko wakundana n'umuntu runaka rwose umukunda kandi byanyabyo. Ariko mu gihe runaka ukazasanga uwo muntu ntago muhuza habe na mba. Mbese niki gituma bigenda bityo? Kugira ngo umubano w'abakundana ukomere bisaba urukundo nibyo, ariko rugaherekezwa no guhuza indangagaciro, gushyigikira inzozi za buri umwe ndetse no gufatanya kugena intego zigomba kubahirizwa kugira ngo izo nzozi zizagerweho. Bisaba kandi kugira ubumenyi bwo kuganira no kungurana ibitekerezo mwakomanya amahembe mukirinda gukomeretsanya. Uruvange rw'ibyo byose rero nibyo musingi ukomeye wo kubaka inzu yo gutuzamo urukundo. Naho iyo bidahari iyo nzu ibisa niyubatse ku musenyi maze imvura yitumba yagwa ako kanya igahenuka. Guhitamo umuntu muzabana nk'umufasha wawe ni kimwe mu byemezo bikomeye umuntu afata. Ni byiza ko mu gihe ukiri muto mu myaka yawe nka 20 ukwiye kumenya ukuri kw'ibyo uzacamo ugatangira kwitoza ku buryo hakiri kare. Naho undi nibitaba ibyo ibyago byo kwicuza bizakuba hafi mu byemezo uzafata. Ikosa rya cyenda. Iyo ukiri muto muri wowe uba wumva ko byanze bikunze ugomba gufashwa kugira ngo ugire icyo ugeraho. Rimwe na rimwe ibi birakuzitira bikakubuza gutekereza byagutse bikakubera imbogamizi ituma ntacyo wakwikorera. Uko ugenda ukura ugenda ubona ko buri wese ku isi aba yafunze kama igikaratika acungana no kugira ngo arebe ko yabaho. Aho niho utangira kwicuza impamvu utatangiye guhangana ukiri muto. Hari benshi bari bafite impano zikomeye mu myaka 18, 19, 20 gutyo ariko ntibahagurukire kuzirukangira. Bakicara bagatuza bati igihe kizagera impano nyikoreshe. None ubu rero bikaba bitakibakundira kuko mu bwenge bwabo hajemo ibintu byinshi bagomba guhangana nabyo kurusha uko bahangana no kugaragaza impano bafite. Abatari bacyubu barimo barabyicuza. You have to pay attention young people, kuba ukiri muto ni igishoro gikomeye cyane. Ikosa rya cumi ari naryo rya nyuma. Iri kosa riraza ryunganira rya cyenda. Abatari bake mu bakiri bato bahora bashinja ababyeyi babo kuba banyirabayazana y'imibereho mibi cyangwa se ubuzima bugoye barimo. Nibyo koko kuza ku isi kwawe byanyuze mu babyeyi bawe? None se urabagaya ko bakubyaye? Mbese waruzi ko nta mubyeyi wakwemera ko umwana wabaho nabi mu gihe afite ubushobozi ndetse hatari n'imbogamizi ikomeye ishobora kumutera guhinduka ukuboko?
kuva mu buto bwawe kugeza aho ugeze aho ababyeyi bawe bakoze icyo bashoboye cyose kugira ngo ubashe gukura. Rimwe na rimwe hari imyanzuro bagufatiraga wo kumva nuko kubangamira, ariko muri bo bifuzaga yuko wabaho neza. Niba ubu rero waramaze kuva mu cyiciro cy'abana, igihe kirageze ngo wemere ko nta kindi ababyeyi bawe bakugomba. Nibivuze ko batagufasha, ariko ubu ni wowe kapiteni w'ubwato butwaye ubuzima bwawe. Abajene bo mu myaka yatambutse wavuga ko bari barishwe mu mutwe ntiyababeshye. Umusore agakura akagira igihe cyo kurongora, ugasanga se umubyara yahangayitsaga kubitirya nini akamugondera akazu hafi yiwe, agashyashyana akamushakira inkwano. Reka sinakubwira isambi gakwizwamo imiyenzi kubwo gutanga umunani. None ubu byifashe bite muri twe? Bangahe muri twe bajya gushyingirwa bagasaba inkwano ababyeyi babo kuba kibafite? None se itegeko rivuga iki ku bijyanye no gutanga umunani ndetse n'izungura? Kera byari nk'itegeko ko umubyeyi agomba guha abantu umunani igihe bageze mu myaka y'ubukure, none ubu byifashe bite? Uzasoma iki itegeko ribivugaho? Ibyo byose rero bikubera ikimenyetso cy'uko nubwo ukiri muto ariko uri umuyobozi w'ubuzima bwawe, ni wowe ugomba kwirwanaho kugira ngo ahazaza hawe hazabe heza. Ugutsinda cyangwa ugutsindwa kwawe n'ukwawe ntagaruka ababyeyi bawe. Amafaranga n'imitungo by'abakubyaye ni ibyabo, ntago ari ibyawe. Shaka ibyawe ubikoreshe mu kwiteganyiriza kuzasaza uticuza. Nawe nubyara abo uzabyara bazashaka ibyabo, icyo uzakora ni ukubashyigikira igihe uzaba ubishoboye. Ndimo ngana ku musozo w'iki kiganiro, reka mvuge mu ncamake aya makosa uko ari 10, nawe umfashe wifasha kuyamenya kandi uyirinde. Irya mbere, tandukana n'ibitagufitiye umumaro mu by'inzaduka. Ntukagure ikintu kubera ko hari undi muntu wakibonanye. Itoze kwizigamira amafaranga yagufasha kubona igishoro cyangwa kuzabaho neza mu zabukuru zawe. Ntukemere ibyo ubwiwe byose ngo bimire bunguru utabanje kubihekenya. Iga kubaza ibibazo no gukoresha ubwenge mu gusesengura ibisubizo uhawe. Ntukajye mu rukundo kubw'urukundo gusa, tekereza ku ndangagaciro ndetse n'izindi ngingo zizabahuza mwembi. Ntugatekereze ko wamaze kwiga kubera ko ufite diplome n'amaseritifika. Buri munsi ujya wiga, kuko kwiga ntago birangira. Ntugacire urubanza ababyeyi bawe cyangwa se guverinoma y'igihugu cyawe ngo bitenyere abayazana yo kuba utarimo gutera imbere. Fata inshingano zibikubaho, ube umuyobozi w'ubuzima bwawe. Niba wakunze iki kiganiro, bitugaragarize muri komanteri. Wibuke gukanda kuri subscribe niba utari wabikora. Mugire ibihe byiza. Mwari kumwe n'Uwiringiyimana, patience.